Ibitwaro bya kirimbuzi muri Afurika, ingengo z'imari zose zarangiriye mu kugura no gutumiza no gukoresha ibitwaro birimbura Abanyafurika mu nganda, bakanabibazanira bakabibagereza kuri tere zitandukanye aho intambara zigiye gukorerwa, kurwanirwa, bahitana abaturage, bakazana none ibikoresho byabahitana bitandukanye, imbunda, izijugutira, izirasa kure n'izirasa hafi, abantu bagahunga n'ibyabo ku mitwe babarasa inyuma. Umuryango w'Abibumbye wahagarika izo ntambara ntizikunde, impunzi zikiyongera hirya no hino, Afurika igahora mu ntambara, umwaka ugashira undi ukaza, abategetsi b'abanyagitugu ba Afurika barangura ibitwaro byo guhitana Abanyafurika buri gihe buri gihe buri gihe. Ingengo z'imari aho kuzubakamo imihanda, amashuri, amavuriro, amasoko, inganda, ngo bahe abana imirimo bagire n'imibereho myiza, banige babone n'utuzi, ahubwo bakaranguramo ibitwaro bya kirimbuzi mvanganda biza guhitana Abanyafurika. Bityo rero ibi byose Banyafurika mujijuke, tuhaguruke, tuhagarike aba bategetsi ba Afurika b'abanyagitugu baturangurira ibitwaro biduhitana n'abana bacu n'abuzukuru n'abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure. Nta na gahunda yo kubireka bafite, kubireka kubirangura, ahubwo bafite gahunda yo kurangura ibyimansura hafi na kure, bitsemba abantu benshi mu munota umwe, mu gihe gitoya, byararika imbaga y'abaturage rubanda rwose, igihugu ku kindi, gihugu ku kindi, ibihugu 55 byose bya Afurika. Ariko wagera nko mu Rwanda ugasanga ni agahebuzo, bagura iby'iki ko Abanyarwanda batateganya intambara? Kuki bo bateganya kurangura ibitwaro byinshi bitandukanye, ibikururwa, ibibikurura, ibibigurukana, ibyo ku butaka, ibyo mu kirere, ibijugutira, ibijugutirwa n'ibibijugutira, ibicira umuriro, ibyo byose ugasanga ni ikizira ku Mana no mu kiremwamuntu, cyakabaye kizira cyane, ntibabirangure kuza guhitana abantu, kandi abantu ari abaturage b'abanyamahoro batagira ibitwaro ngo barahangana, ariko ugasanga bafite ibitwaro baza guhanganira hejuru ya rubanda, rubanda rugapfa bakaruroha mu ntambara itari ngombwa rwose, bagasenya ibikorwa remezo byose, itumanaho, uburezi, amasoko, inganda, imihanda yose bakayisenya, n'ibiraro byose byose, amavuriro, amazu y'abaturage, n'abaturage bakabiciramo, ugasanga barabatsembye, itsembatsemba rya kiremwamuntu n'ibyacyo. Ibi byo mu kirere no mu butaka, no ku butaka no mu mazi, ibyo byose bigahitana abaturage. Ibyo bigomba guhagarara muri Afurika, mu Rwanda bigahagarara, mu karere k'ibiyaga bigari bigahagarara, muri Afurika bigahagarara. Murakoze cyane rwose kuba muneze amatwi ku isi yose, kandi ku bufatanye byose bizakunda.